tutibavandimwe mukurikira ibyahishuwe Line TV. Nongeye kuza imbere yanyu ndabasuhuje. Ni umukoranabushake mu ngoma y'ijuru, mu ngoma ya Yesu Kristu, Moderi Ascension. Nkomeje kubashimira kuko mudukurikira, nkomeje kubashimira kubera ibitekerezo muduha, nkomeje kubashimira kandi kubera inama muduha. Twakomeje rero kwibaza amategeko y'Imana, icyo twibutsa, icyo twungura. Ubwo nubwo ntari nagira igihe cyo kwisobanura ku buryo burambuye, ariko amategeko y'Imana ni ijambo ry'Imana, ntabwo ari amategeko cyangwa se kode nk'uko tubitekereza. Iryo jambo ry'Imana rero rikomeze ryubahwe, rikomeze rituyobore. Uko kubahwa rero kw'ijambo ry'Imana ni nacyo tugiye kureba uyu munsi. Tugiye kureba ngo ntuzarahire izina ry'Imana mu busa cyangwa mu binyoma. Nicyo tugiye kureba uyu munsi. Urubumbaze cyangwa se turi bwibaze ubundi izina ry'Imana, biroroshye ni ukuvuga ngo ni Yesu Kristu. Izina ry'Imana ni Uhoraho, izina ry'Imana ni Yehova, izina ry'Imana ni Uwiteka, izina ry'Imana ni Umwami, izina ry'Imana ni Umutegetsi wanjye, n'ibindi byinshi dukunda kuvuga. Ibyo ngibyo ugarukiye aho ngaho, nanjye ndumva kuko nshobora kwirinda kubirahira, nshobora kwirinda kutabikoresha mu bintu byose mvuga cyangwa nkora bibi. Ariko buriya hari ikintu kinini biba bihishe, ni nacyo nshaka ko tugarukaho muri iki kiganiro muri aka kanya. Mu isengesho rya Dawe uri mu ijuru, ubwo niryo ngiye guheraho, dutangira tuvuga ngo izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe nibuze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Aho ni muri Matayo 6. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Maze iminsi mbibabwira kandi nzakomeza mbibabwire, iyo tuvuga ijuru murekera gukorera mu kirere. Turekera gukorera mu kirere cyangwa se gutekereza ibintu biri hanze yacu. Ijuru riri muri twebwe, Imana iri muri twebwe. Iyo twiyambaza, iyo twiyambaza Yezu, tuba twiyambaza Yezu udutuye. Ikinyuranyo kirimo ni ikihe? Ni uko ijuru ryawe ritangana n'ijuru ryanjye. Kubera iki? Kuko uko ndyagura niko riba rinini, uko ndigabanya niko riba ritoya, ariko buri wese ijuru rimurimo. Dawe uri mu ijuru, Imana iri muri twebwe, iri mu mubiri wacu, iri imbere muri twebwe. Izina rero ryawe ryubahwe, ubwo byatangiye gusobanuka, ni ibikorwa byose nshobora gukora bibi cyangwa se bitanoze. Icyo gihe cyose izina ry'Imana rero ryatangiye kutubahwa, twibukiranye ikintu gitoya. Imana, umutima wawe cyangwa umubiri wawe ni ingoro y'Imana, ni ukuvuga ngo uba watangiye gutuka ingoro y'Imana. Nkunda kubivuga, maze iminsi mbisobanura, ariko none ndashaka kubigarukaho ku buryo bw'umwihariko. Ahantu hose muri Bibiliya bakwandikira itorero cyangwa se bakwandikira idini, niba binabaho, cyangwa se bakwandikira ibintu bihuza abantu benshi, mbere na mbere ni wowe uvugwa. Ni ukuvuga ngo umuntu umwe ku giti cye ni itorero, buri muntu ku giti cye ni idini. Yewe nshatse no kubisobanura ku buryo bworoshye, tuvuga kenshi kandi nibyo ko buri wese ari umugeni ku giti cye. Ntabwo turi abageni benshi, buri muntu ni umugeni ku giti cye, bivuga yuko buri muntu agomba kugirana umubano wihariye n'Imana. Izina ryawe niryubahwe, wowe Dawe uri mu ijuru. Natwabyumvishe neza, ni Data uri mu ijuru, Yezu umutima we ugomba kumanuka ukaza muri twebwe, noneho tukabaho tureba hejuru, aho kubaho tureba hasi, nk'abana bavuka bacuramye, nk'abandi bavuka bacuramye bakazarinda bapfa bacuramye. Mu gitabo cy'ivuguramategeko 27:7 baratubwira ngo ntuzavuge izina ry'Uhoraho Imana yawe mu bintu by'amanjwe,
kuko Uhoraho atazareka guhana uzaba yavuze izina rye mu bintu by'amajwi. Iyo bavuze izina ry'Uhoraho, ubwo mbere na mbere ndabanje kunza kugaruka ku kintu nababwiye kandi nzahora mbabwira, iyo uvuze Uhoraho uvuze Imana y'ukuri. Ubwo rero iyo wakubwiye Imana y'ukuri wagombye kumva iki? Imana y'ukuri wagombye kumva ijambo ryayo Bibiliya. Imana y'ukuri wagombye kumva iki? Imihango dukora mu izina ryayo cyangwa se mukuri kwa Bibiliya. Ukumva inyigisho zose zitangwa zikurikije ukuri kwa Bibiliya. Ukumva indirimbo, ibisigo n'ibindi, yewe n'amasengesho akorwa agendeye kuri Bibiliya. Ibyo byose iyo bihuje ngiki cyo bita izina ry'Imana. Ubwo wenda nsubira inyuma gatoya mbivuze ku buryo bworoshye, ugomba kubaha Bibiliya, ugomba kubaha imihango y'idini urimo, ugomba kubaha inyigisho z'idini urimo, ugomba kubaha amasengesho y'idini urimo, ugomba kubaha indirimbo zikorerwamo, yewe n'ibindi bintu byose bikorerwa abusengera. Ibyo byose nibyo bikoze icyo bita izina ry'Imana. Ubwo rero kwirirwa utekereje ukavuga ngo izina ry'Imana nta kintu byabivuze, ni nk'uko wavuga ngo muderi cyangwa se kakaregeya cyangwa se seburikoko, ibyo nta kintu na kimwe biba bivuze. Igihe cyose nta kintu ushyiraho inyuma. Ubwo rero uvuze Uhoraho inyuma ushyizeho Mana y'ukuri. Iyo Mana y'ukuri igomba kurangwa n'iki? N'ijambo ryayo. Irangwa n'iki? N'imihango iva ku ijambo ryayo. Irangwa n'iki? Inyigisho ziva ku ijambo ryayo. Indirimbo, amasengesho, ubuhanzi, ibyo ari byo byose biva ku ijambo ryayo, byose byinjira mu izina ryayo. Ubwo rero murumva yuko ibintu tugomba kubaha cyangwa kwitondamo, kwitondera ari byinshi. Muri Luka 12:10 baratubwira ngo nihagira uvuga umwana w'umuntu nabi azagirirwa imbabazi, ariko natuka Roho Mutagatifu ntazagirirwa imbabazi. Nabisobanuye mu biganiro bibanza, ndakomeza mbisobanura no muri iki kiganiro. Umwana w'umuntu ni ijambo ry'Imana, ni Mana y'Uhoraho, ni ibyanditse, ni ra mihango, ni ziranyigisho, n'ibindi byose bivuga ukuri kw'Imana. Ariko byose nkabyongeraho bihaguruka muri Bibiliya. Niba bitari mu buryo bwa Bibiliya, bidakurikije Bibiliya, ibyo ngibyo ntabwo biri muri Mana y'Uhoraho, ntabwo ari izina ry'Uhoraho. Ntimugatinye. Ntimugatinye rwose kubitera amabuye, mufite uburenganzira. Ubwo rero yakubwira ati uvuga umwana w'umuntu nabi, ni nk'aho yaduhaye uburenganzira bukeya. Ndavuga bukeya ni ubuhe? Ni uko uyu munsi nshobora gusoma umurongo nkawumva nabi, uyu munsi nshobora gufata ijambo ry'Imana nkarisoma nabi, cyangwa se sinryumve, cyangwa se nkaryishingisha nabi. Ibyo mbifitiye uburenganzira. Igihe cyose nta yindi nyungu cyangwa amaronko nari mfite, mbifitiye uburenganzira. Ariko niba hari impamvu ituma mbigoreka, ituma mbyica, ibyo nabyo sinzabibabarirwa, kuko icyo gihe ntago nasohotse muri Mana y'Uhoraho, muri Mana y'ukuri, nasohotse mu izina ryayo. Ariko kwibuka utamenya Imana usenga, ibyo nari nabivuze mu kiganiro cy'ubushize, aho nabasobanuriye yuko Yezu Kristu ari we urimo Data nk'umutima we, urimo Umwana nk'ijambo rye ryo turimo kwiga akanya, urimo Roho Mutagatifu nk'ibikorwa bikomoka ku mutima n'umubiri we. Ubwo rero gutangira gutekereza ko hari Imana eshatu zicara hasi, imwe igatekereza nk'indi, zose zigatekereza rimwe, zose zigakorera rimwe, zose zigahagurukira rimwe, icyo gihe turimo gusenga Imana eshatu, rimwe kongeraho rimwe, kongeraho rimwe, ni gatatu, ntabwo ari rimwe. Ubwo ibyo nabivuze mu kiganiro cy'ubushize, aho nasobanuye ubutatu butagatifu. Ubwo rero kubera ko turimo kwiga ibyo kurahira, ubwo ndacyabikomeza. Kurahira mu buryo bwo mu rwego rwo hejuru rwa Bibiliya ni ukwigisha.
kurahira. Kurahira ni ukwigisha, ni ukuvuga watuye, ni ukwemeza watuye. Ni ukwemeza, kurahira ni ukwemeza mu rwego rwo hejuru rwa Bibiliya. Ubwo rero ibyo twemeza bibe ari ukuri, ibyo duhakana nabyo bibe ari ikinyoma. Yego yawe ibe yego, oya yawe ibe oya. Aha ngaha umunyarwanda aravuga ati uzampamagara ejo, ibyo si ibyanjye. Iyo dusomye rero muri Matayo 5:34-37 batubwira ngo genda ubwiye kutarahira na gato ari ukurahirira ijuru kuko ari inteko y'Imana, ari ukurahirira isi kuko ari umusego w'ibirenge byayo, ari na Yeruzalemu kuko ari umurwa w'umwami mukuru. Ntukarahire izo n'umutwe wawe kuko udashobora guhindura n'umwe mu misatsi yawe umweru cyangwa igikara. Mujye muvuga muti yego niba ari yego, cyangwa oya niba ari oya. Ibigeretsweho bindi biba biturutse kuri sekibi. Kanya nababwiraga yuko ijuru riri muri twebwe. Iyo twiyambaza Imana iri mu ijuru, tuba twiyambaza urukundo rw'Imana, n'ijuru riri muri twebwe ni urukundo twagombye kugira cyangwa se dufite, ariko dukomora kuri Yesu Kristo. Ibyo ngibyo nari nabivuzeho. Ubwo rero iyo utangiye kurahiza ijuru cyangwa kurahira witwaje Imana, ni ukuvuga ijuru, ububeshya, kuko icyo utunze mu rwego rw'urukundo si icyawe. Ni gute ujya gutega ikitari icyawe? Iyo utangiye kurahiza, barimo kukubwira ngo ntuzigere urahiza isi kuko ari umusego w'ibirenge byayo, umusego w'ibirenge by'Imana. Isi ni iki? Aho tuvuze ijuru nk'urukundo rw'Imana, nituvuga isi uhite wumva noneho ukuri kw'Imana. Urajya kurahiza ukuri kw'Imana, akari ukw'Imana atari ukwawe, ubihewe n'andi uburenganzira. Urukundo mfite si urwanjye ndaruhabwa, ukuri mfite si ukwanjye ndaguhabwa. None se ibintu bitari ibyanjye njya kubitangaho ingwate gute? Kuko kurahira no gutanga ingwate. Njya kubitangaho ingwate gute? Kurahira no gutanga ingwate, sinshobora gutanga ingwate ku kintu kitari icyanjye. Ni byo Imana irimo kukwibutsa. Irakwibutsa ko ibyo dutunze byose ari ibyayo, nta na kimwe wagombye kujya gushyira ku isoko cyangwa se kujya kwiratana kuko si ibyawe. Niba wemera ko ari ibyayo, ni ibyayo, wijya kubishyiraho ingwate hano ku isi. Ntugomba kurahiriza Yeruzalemu. Yeruzalemu ni inyigisho bimwe navugaga hera hejuru, kuko ari umurwa w'umwami mukuru. Inyigisho z'Imana ntabwo ugomba kuziyitirira, ni z'Imana. Kuko kurahira nababwiye ko ari ukwigisha. Ubwo rero ibyo wigisha, ujye wigisha uvuga ko atari ibyawe, ari iby'Imana. Niba utekereza ko ari ibyawe, ibyo ni akazi kawe. Niba utekereza ko ubikesha teoloji yawe, ubwo ni wa wundi uzakubwira ati ntacyo bitwaye, ngubwo n'igishushanyo cyawe. Niba utekereza ko ubitesha uyu n'uyu ngo warerewe ku birenge bye, ubwo nta kibazo, ni wowe n'ibumba ryawe, mukomeze gahunda zanyu. Ariko uwibeshya ko urimo kwigisha iby'Imana, kuko iby'Imana ni kado, ni impano, nta n'umwe ugomba gutekereza ko ari ibye, byaba iby'urukundo, byaba iby'ukuri. Ubwo rero nihuse, kuko ntabwo nshaka gutinda, ndashaka kubibutsa yuko uvuga ukuri adakeneye kurahira, ukuri ubwako kuriburanira. Ukoze iby'urukundo ntakeneye kuzana kamera cyangwa guhamagarwa mu ruzeni murebe nakoze. Kubera iki? Kuko urukundo ubwarwo ruribwiriza. Urukundo ubwarwo ni ukuri kuri aho ngaho, nta kindi kigomba gukurikiraho. Ariko cyagiye uzaba ukeneye yuko bavuga ngo namukoreye iki n'iki ntiyanshimira, nageze gutyo ntiyanshimira, nuko utaramenya yuko ibyo wakoze atari n'ibyawe. Azashimire watumye ubikora, cyangwa se nadashimira Imana yatumye umukorera, ni akazi kawe, ariko wowe ntibikurebe. Ibyo aho yagombye gushimira si wowe, agomba gushimira Imana. Uko kuri yagombye gushimira kumuhaye ninde? Ni Imana, si wowe. Ubwo rero reka tugaruke ku byo dukunda no kuvuga. Muzi ko kenshi tuvuga ngo izina ridukiza ni Yesu Kristo, ni nabyo. Ariko umaze iminsi mbibabwira mu itonde ritahinduka ikigirwamana, kuko igihe cyose wirirwa uvuga ngo Yesu yarankijije, Yesu yarankijije, Yesu Kristo ni umukiza, Yesu Kristo ni umwami n'umukiza, ibyo ni ikigirwamana, kuko nta kintu na kimwe bivuze. Ni nk'uko wakwicara ukavuga ngo ibuye ryarankijije, ni nk'uko wakwicara ukavuga ngo amazi yarankijije, ibyo ntacyo bivuze. Iryo zina rigukiza iyo urimo kurikura muri Bibiliya, kuko iyo Bibiliya ni iryo zina riba izina kubera ko wafashe Bibiliya yose ukayitaho.
icyo gihumo kubaha izina ryayo. Iryo zina izina rya Yezu ni nabwo ritangira kugukiza. Iryo zina ryitwa iryo zina kubera ko imihango, inyigisho, indirimbo, amasengesho byose bikomoka kuri Bibiliya, ubirimo, ubyicayemo, utakibisuzugura, utakibirahiza mu busa cyangwa mu binyoma. Kuko kurahira mu busa cyangwa mu binyoma ni ukwipfusha ubusa cyangwa gupfusha ubusa. Nuko rero dukomeze twite ku mategeko y'Imana. Ntabwo njye mvuga amategeko y'Imana, mba mvuga ari icumi. Amategeko y'Imana ni Bibiliya yose. Ubwo mu kiganiro kizaza ku cyumweru gitaha nzabigarukaho, mbibutsa yuko ayo mategeko adashobora kuzavaho n'akadomo cyangwa akabago na kamwe. Ayo mategeko akomeza tunezereze. Yewe tuvuge nk'umuririmbyi wa Zaburi, nyagasani amategeko yawe anezeza umutima. Nyagasani Yezu gumana natwe, komeza utwihishurire, komeza utwagure, kandi ukuri kwawe ukomeze kutuyobore. Uko kuri tugusange muri Bibiliya, uko kuri kuve mu mihango, inyigisho, amasengesho, indirimbo, byose bigendeye kuri Bibiliya. Uhoraho, ineza yawe duhoreho.